Maje numva agacupa kaboneka, nabona n'inda akayingurira, akayishyura. Ufata uko tunasema vérité, tujye tuvugisha ukuri. Nagiye kwambura wanguyeho mabuja ngo nzanye indaya, ngo mbabara, ngo ngiye kugera munyishurira ino ndaya. Harya Wayishe 900. Wamunyereka mabuja, twakwimukira igikombe, haba indaya nziza za make, ni ukuri kwimura. Iyo ndagukunda ndagapfa. So iyo nkoreye umuti ukankubita nk'20,000, 50 nangwa 100,000, mimi nafurahi sana. So Gatsiri ubu ngubu niwe manager wa Yaka. Ukeneye Yaka azavugane na Gatsiri muri Amerika kasasi. Ya Dekati uvuga ko ubu ngubu uri under management ya Gatsiri, byari ni ukuri? So icyo nabivugaho ni ukuvuga ngo Gatsiri ni imbwa, na n'uyu munsi ni imbwa. Mabuja yitwa Umutoni Asiya. Gatsiri ni imbwa, ni n'ingegera, ni n'umusega, ndabikubwenge we akamwana. Emva Marina ndamukunda. Marine muri interview yigeze gukora yavuze yuko akunda abagabo bafite amafaranga n'abagabo bazi akazi. Ubwo akazi mvuze urakumva. So wowe ni iki ushoboye muri ibyo ngibyo ku buryo wakemeza Marina? Ok, rakoze. Umva, ndabizi kunyaza ya, ndabizi. Sibyo ashaka nabimuhereza. Marina ndamwemera bya danger. Ndabizi ebana, amazi nkayasesa bya danger, nkayakubita ebana, agahamagara na Yesu Mariya we hejuru. Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Nta muntu wari uzi ibi bintu. Habagaho inzoka, yariye ibijumba, yariye ibishyimbo, yahaze, umwana akarwara inzoka. Oneri, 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 baburisi, baburisi, baburi. Kubwira umugabo ungana nanjye ngo ishira amenyo, ntishira amerwe, ayo merwe mabere yanyu, ayo merwe. Bitumvikana. Ngaho basi tangira usobanura n'umunyamakuru ukuntu uza ku kibuga witwaje ikijumba mu mufuka. Ese madamu ko yashije na match igiye gutangira, urumva ari kubigenza gute? Basi iyo uzana iby'ikipe yose, nka kwa kundi umuntu ballon yari iri kurenga, umuntu akagenda agashona, ukareba ko esprit itaza tugatsinda. Gardien ko namuhaye ibijumba bitatu ngo ajye ashonaho naruha, byamubujije gutsindwa igitego cya 13, ariko kurwana no kujugunya ibishishwa inyuma y'izamu. Ngaho nyumvira koko. Bake mabuza, icyifuzo cyanjye, antuka vraiment, njye nifuza ko twahurira mu ishuka, njye nawe tumeze nka Adamu na Eva. Ubundi mfite amakadi ngewe nuko amafaranga ni ibintu mu rugo byagiye biratubangamira. Amafaranga aratubangamira, atari menshi cyane. But laisse-moi, amafaranga akomeza akadusanga. Amafaranga ni ibintu iwacu ebana. Ubundi tuno twa bibiri na gahunda no kutugendana kakiyakira we. Abana bajya ngo barimanukira, baba bajyahe? Gashono ka ba nyina, baba bajyahe? Ngo barimanukira, baba bajyahe? Mwana, ko ibi bintu ari njye nyirabyo, ibi bintu ni njye nyirabyo, nta n'undi muntu wabisangana. Ariko Mico, uremwe ute? Hari ahantu babwira ngo abantu ntibagire ubwoba ku rusaku bari bwumve mu kudisturbinga aba neighbors, abaturanyi. Mu by'ukuri nicyo bashaka kuririmba. Bamwe baravuze bati ikintu ni igishego. Tabesi, nakubwiye ko ntari busobanure indirimbo. Oya, wambwiye ko utari Ntabwo ndi ko utari bukubeshye, okay. bumbeshye. Ntabwo ndi bukubeshye, ariko nanone urashaka kunkoresha agasobanuye noneho k'ikintu kiri mu Uhinduke. Kinyarwanda, njye ndahinduka rock. Muri metere nzo. Uyu ni umudamu wanjye, naramukoye ku manywa yawe izuba riva. Ewa, byari muri iki gihe n'ubundi, ahari izuba ryarimo rirava, madamu wanjye ndamukukana, haleluya. Umwegereye cyane man, wakwegereye hirya, egera hirya man. Wenda reka ndege kumubyiga. Reka kumubyiga. Nikoze hana we, ariko sha, ariko namwe muri kubyigana. Oya, twe nta Muri kintu kubyigana, muri nta kibazo kubyigana. dufite. Muri kubyigana ukuntu. Ase bite byawe, umushyitsi niwe yaje? Ntibyigana. Umushyitsi niwe yaje gusura se? Ntabwo bikemewe. Umva man, warekuye umwana. Ariko Ukibura ahubwo wema iminwa igihe kitaraturengana. Ariko chéri, n'ubundi ndagukunda kandi sinshaka kuzancika, kuko ugiye byaba ari ikibazo, nazanakena mu minsi iri imbere. None se kuki utangiye kumenya ubwenge ari uko umaze kumvugisha? Iyo chéri, ntabwo mba nshaka kukuvugisha, mba nshaka ko tuganira, sibyo? Kiss me. Urajyaho? Ukoze umugati ku muneke. Ubu nidushaka tukabyara umwana, ntuzamurya umutwe. Agatobe karengetse pe. Se bariya nuko bafite ubwenge bwo kuba batanga ibitekerezo bizima. Ndabizi muri ino nama harimo n'ibigoryi bidafite ubwenge, uhereye nko kuri kintu nari kwicarana. Ugize ngo Ugira ngo sintekereje neza nkaza gusanga muri ino nama ari njye ikigoryi cyonyine kirimo. Wowe ufite ubwenge. Nzabizi nkunda ingabo dindi dindi ngenda nzabizi.